Hello my people. Mbanje kubashimira, mbanje kubasuhuza muri iki gitondo. Mwaramutse mutameze fresh. Na mahoro n'umutekano, ibintu byose biragenda neza. Niba wowe aho uri bitameze neza, Imana ndakomeza kukugirira neza. Hari umugambi mwiza Imana igufitiye. Nta mpamvu yo kwiheba, nta mpamvu yo kumva ko hari icyabaye cyangwa se byacitse. Uko byagenda kose burya izuba rishobora kukwakira ukabona ubanye. Ibyo bitaga umwijima ku buzima bwawe bihindutse umucyo. Niyo mpamvu muri aka kanya rwose ngarutse nkubwira ngo komeza kwihangana ndetse kugira ngo ubashe kumererwa fresh, ubashe kumva ko umeze neza cyane nta mutima mubi muri wowe. Igire kuri Big Mura channel yacu, kore subscribe, wewe wanashare na comment. Ahangaho uzajya wakura ibyishimo udafite no mu buzima. Hahandi wumva utanameze neza, wumva byagucanze, ariko twe tuzatuza ahangaha tugufashe, tuguhumurize, tukubwire ngo ntarirarenga niba byanze, ariko burya ejo bishobora kwemera cyane mu kanya gato kandi igitangaza kirabaye. Imana ikugiriye neza. Niyo mpamvu rako kara agaciyemo, ariko kukubwira ngo nta mpamvu yo kwiheba, burya ubuzima barakomeza uko byagenda kose. Kandi baravuze ngo burya nugeraho bikomeye uzabanze wikunde, kuko burya iyo wahaye ibyishimo mu mutima wawe ubasha gukomeza gutera imbere ndetse no kwihanganira ibyo uri guca mu byaribyo byose. Niyo mpamvu rero muri aka kanya rwose ngarutse nje kubakorera inkuru. Ni inkuru nge naje kubona mu bantu bagiye batandukanye bakomeye b'abahanzi. Niyo mpamvu iyi nkuru buryo ngiye kuyikoramo cyangwa se buryo ngiye kuyibabwiramo ni uburyo bwimbitse cyangwa se buri mwindani cyane muri showbiz hano mu Rwanda, ariko mu buryo buri bucece cyane. Ntabwo abantu bashaka kubivuga ngo bitobore, ariko byamaze kwitwa kandi nk'ikibazo noneho. Ntabwo noneho bikiri kuvuga ngo guteza umuziki wacu cyangwa se ngo guha ibyishimo abanyarwanda gusa, ahubwo hari abatabibona nkabyo batanabyifuza, ariko bikomeje gufata indi ntera, bikomeje kugenda bizamuka mu buryo bukomeye cyane, bigatuma ababasha kubona ibi bitaramo biri kugenda bari kubangamirwa. Ni mu gihe hari umwe mu bahanzi bakomeye yakomoje agira cyarandika kuri Insta story yiwe, hano ubwo yanabishyize rwose no ku karubanda ahandi hose hasanzwe. Yashyize kuri Insta story yiwe arandika ati, ese u Rwanda rwacu rukeneye umuziki wo muri Nigeria? Ese Nigeria kari ikomeje kwibanda mu muziki wacu, aho wacu ntiwamaze kwangwa cyangwa se wacu ntabwo gifite agaciro ko kuba washimisha imitima y'abanyarwanda? Bamwe bagenda baseka, abandi bagahigima, abandi bakanga kuvuga, abandi bagaca mu gikari bakicecekera. Bega abahanzi benshi bagiye batandukanye bagiye banga, cyangwa se abantu bafite aho bahuriye no gupromotinga umuziki nyarwanda hano bagiye babica ku ruhande banga kubivuga, ariko bose ukabona ko burya kwanga gutanga comment kuri icyo kintu yari yanditse nuko nabo ubwabo batari babyishimiye. Ndashaka kwibutsa neza ko nkomoje ku gitero Fireman yaririmbye mu ndirimbo aherutse gukorana na Knowless ndetse na Bulldog. Hari ahantu yavuze ngo iyo babajije abantu ngo amazina yabo cyangwa se ngo abakabaye babafasha kwitabira mu bitaramo byabo, ngo bahitamo kuzana abanyamahanga. Ntabwo agaragaza neza ko abantu bari gutegura ibitaramo, atunga gatoki abantu bategura ibitaramo hano mu Rwanda bakabaye bateza umuziki wacu imbere cyangwa bagatanga amafaranga ku bahanzi nyarwanda. Icyo barangajwe imbere cyangwa se ikibarangaje imbere cyane ni uguhamagara umunyamahanga kurusha uko ahita yumva umunyarwanda. Kandi kuko hareba mu minsi ishize cyangwa se mu mezi atari hasi y'atanu uhereye aka kanya usubiye inyuma, umuziki wo mu Rwanda wibasiwe n'abahanzi bo muri Nigeria. Ibitaramo byose n'abanya Nigeria, ibitaramo byose n'abanya Nigeria. Sinzi niba ari partnership y'umuziki nyarwanda basinyanye na Nigeria kugira ngo buri muhanzi wese ukerewe aka kanya ari kuza aturutse muri Nigeria. Kandi nta nubwo bari kuzana abandi bakomeye. None ikintu cyaje rero kuba intandaro kigatangaza cyangwa se kigatuma benshi babikomoza ariko bagaceceka, nuko hari abagiye bavuga ngo ese kubera iki nubwo baza abategura ibyo bitaramo batagihamagara abahanzi bakuru, hari kuzamo ya generation yo hasi. None bita bisa nkaho hari amakimbirane cyangwa bisa nkaho ari beef igiye kuvuka ivuga ngo ese kuki abatoya ari bubonye bahamagarwamo, nuko ari bubonye n'abashoboye kuririmba, cyangwa hari ikiragano gishyashya cy'umuziki nyarwanda w'urubyiruko kuzamuka gishaka kuzamurwa, babandi bari bameze nkaho bari on top mu minsi ishize bari bashyizwe hasi. Kandi koko nawe nubireba nta gitaramo cy'umunya Nigeria na hamwe mu Rwanda cyari cyaza ngo ugisangemo Bulldog, ngo ugisangemo Knowless, ugisangemo Riderman, ugisangemo Ivan Buravan, ugisangemo abastari bari imbere ya Covid na nk'imyaka 3 bari hit. Ntabwo bahamagarwa muri ibyo biganiro. Hari kuza muri ya generation Ishkevin,
n'abandi nk'aba Okama, abana nk'abo ngabo nyine b'abapeti bagisa nk'aho bari gufata showbiz. Bigaragara rero ko abafite conflict kuri abo bahanzi cyangwa se abatabyumva kimwe nabo bari kubona neza ko abantu bari gutegura ibi bitaramo bari kwibanda cyangwa se bari gushaka kuzamura indi generation nshyashya birengagije ya indi yari ihari. Ku buryo no wakomoje atunga urutoki Bruce Melody ati kuki wadahamagarwa muri ibyo bitaramo kandi ari umwe mu bahanzi bintavugirwamo cyangwa se binakorwa hano mu muziki nyarwanda. Ariko abenshi ntibashaka kubitinda bavuga ati Bruce Melody ahugiye mu bintu byinshi bitandukanye, afite management nshyashya y'abantu baba muri Amerika, wenda ushobora gusanga muri contract afite muri aka kanya nta bitaramo yemerewe kwitabira hano mu Rwanda. Ariko bigaragara ko abagiye bakomoza kuri ako kantu bose bafite ikibazo cy'uko generation iri kuzamurwa, hari indi iri gusubizwa inyuma, kandi n'ubongera bagaragaza ko bangamiwe n'abanya-Nigeria cyane ko banatwara amafaranga menshi. Kuko nk'ubushize Ishkevin ajya kurwanira kuri stage agacomora ibyuma, abanyarwanda bari bamwishimiye ko baravuga bati uyu niwe wacu, kandi ko kuburyo bashimishije byabaye ngombwa kagaruka, yewe ndetse na bamwe muri abo bahanzi bakomeye bamusanga ku rubyiniro. Kubera iki abanyarwanda hari igihe tugaragaza amarangamutima yacu ko twifuza ko ibyo wacu byo bizamuka, ariko abategura ibitaramo barakomeza gutunga intoki yuko hari amafaranga y'umurengera abanyamahanga bari kuza bagatwara, kandi atari uko warushije abanyarwanda 100% public yiwabo. Kandi none abandi bakibaza ni kuki yatumirwa abahanzi bamwe kandi bakiri bato. Bigaragara ko rero mu minsi iri imbere ushobora kuzasanga kubona amakorabo hano mu Rwanda y'abahanzi b'abanyarwanda agiye atandukanye bizagorana, kuko hari umwana uzamara kumva ko ari izina yagezeho yumva ko adashobora gukorana na Knowless avuga ati ahubwo namaze no kumusiga, kandi ahubwo yakagombye kuba yafata imitima y'abakunzi ba Knowless ko bakoranye nabo bakiyongera mu bafana be. None niba hatangiye kuza conflit de generation, yaba ari abategura ibitaramo yaba ari n'ababyitabira bakaba batari kumvikana mu mitumirize y'ibitaramo cyangwa se y'abahanzi babyitabira, yewe nabo mu Rwanda indani, urumva still noneho ikibazo kigiye kuba ikibazo. Iyi nkuru nyikoze nayikora nk'amasaha 10, ariko kuko nshaka no kuzana proof za nyazo kuri buri kantu kose kamwe ku kandi, iyi nkuru iraza gukomeza, iyi nkuru izagira continuity kugira ngo mubashe no kuzamenya aho nge na Troupe kavuga ni kanaka bivuze muri ubu buryo, kanaka bivuze muri ubu buryo. Noneho ubwanyabwo nibwo muzabona neza ko kuri Big Mura channel yacu ya YouTube twege dora turi update. Ni wa mungu wanyikizigenza umwe rukumbi wihaye ugomba kubakubita update, ariko ndababwiye ngo hagiye kwakumuriro, hagiye kwakumuriro, kuko buryo ngo kugira generation simbura indi bisaba izindi imbaraga no kubyumvisha abantu. Ariko bako byatangiye gututumba, ubwo rero abategura ibitaramo ndetse n'ababasha kubyitabira mu mazina yabo cyangwa se mu bushobozi bafite bishobora kuba bitameze neza, batari kubyumva kimwe, cyangwa se niba bakuru babaha amafaranga runaka bakayanga bakahita batoya, ntago tubizi. Ariko icyo nzi neza mbasha guhamya neza nuko bananiwe guhuza 100%. So iyi nkuru nikomeza nzayikora ubucukumbuze, nzagaruka no mba update ya nyayo. Mwakoze cyane, ciao ciao. No mungu wanyikizigenza wihaye byaje gucamo. Kora subscribe kuri Big Mura channel yacu ubashe kubona update zigiye zitandukanye.